Hano ndi ni i Zanzibar. Oya se. Icyangwe noneho. Ubu ngubu ngiye kubata ku Cyangwe, akamanze ndabahe n'aka best view. Dore mwe muzajya mugura bundle, njye mbakubite vacances. Urumva, gura bundle mukubite vacances. Urumva, dore aha We. ngaha niho duherereye. Hari fête y'umuntu turi bujye kuririmbamo mu kanya, ariko hashyushye nabi. Harashyushye. Kugira ngo ni gihenomu, ni gihenomu. Ndashaka 001, ndashaka umugabo ave kuri 500 murihe Ja, ubwo rero ndimo gutegura ibyangwe, bambujije kwambara Air Force, ariko murabizi ko ntajya niburira, no kutumva ntibyabura. Oya Nawe se. nyumvire. None iyo ugiye kwambara? None ko ariyo nshaka. Bari bakwambara. Air Force ya kwambara. OG nta kibazo mwana. Man, ntabwo nakwambara incongo niga ubu ndambara incongo muri ubu bushyuhe, impiriyeho ibikoze mu ruhu. Uruhu navuze ngo rushobora kuyonga. Uba wowe. Ababoro Gusa arashyuha cyane. Interview yo kuri radiyo nabonye ni iy'ubu ngubu, nagize ngo ni iya kera. Ni y'ubu ngubu, nari maze iminsi ndi gukora media tour hano muri Tanzania. Hanyuma ndi no gutegura na tour yacu. Muraza, ndaza kugenda mbarabura bya hatari. Abasani bose muri hano ndabasuhuje, n'abaje muri fake account, mujye muza hano musabe abafana banyu amafaranga bayabahe. Urumva, Dore nabagira ikintu inama cy'urukundo, let's go, aha. Nabagira inama yo gukura ikimwaro mu mufuka. Amaji ajya yivugishwa ngo abantu bakure amaboko mu mufuka, bakure n'isoni mu mitima. Urumva? Bakure n'isoni mu Muze mitima. Muganirize abafana banyu bani baba babashaka, baba bakunda. Hari n'igihe ugira amahirwe gutya bakagutamo ibiceri. Njyewe sinzi, umudage ejo nabonye avuga ngo ntimukankunde nk'urumogi. Ntimukankunde nk'urumogi. Ngo kuki munkunda mwihishe? Ngo nabo bakamukunda nk'urumogi. Muze bantu, muze murebe abasani banyu, mubasupportinge, ntituzicwe n'inzara sha, twara abaririmba imiziki myiza. Wumva. Bushari cyane cyane, murebe Bushari cyane cyane. Oya se. Sibyo? Kubera ko urumva Bushido. Yego. Bushido ni umuntu uhatwika buriya, amakonseri yose twagiyemo ari mu bantu bashimisha abantu bya hatari. Umva cyane. Ubu se muragira ngo tujye tubahera umuziki ku kiranguzo? Umufungo. Ni ku gataro wallahi. Muduhe ibiceri, muduhe ibiceri. Amajingo bimeze bite ariko man, ko wagira ngo bakwambitse agapfuka? Ariko rero reka mbabwire, urumva nta kuntu ushobora ufite umuntu umeze gutya ngo umuntu azavuge. Uzi ko usigaye Ngaho vuga uvuye aha rero. Uzi ko usigaye ndusha. Oya, vuga uvuye aha. Ese Mico, ko kera wamugani, kera ko wagiraga ubwenge, byagenze bite? Uzi ko hari umuntu uvuga ugaceceka. Bugira Oya sha, mujye garanti. mubwira abantu ibintu mutekereza, muhumure, ntacyo bazabatwara. Hari umuhungu wajyaga avuga ngo ibitekerezo byanjye bidakuraho iby'abandi. Urumva, mufate ibitekerezo byanjye, ubona yabimaze mu musaruro awukoreshe, ariko niba ubona ntacyo wabimaze unabyihorere, nabyo ntaribi, n'ubundi ni ibyanjye. Ariko rero hari igihe abantu bagwirwa Noneho n'ishyari. reka mureke, ndashaka kuwastinga time yanyu mwese hano. Urumva, Ngaho. Nagize Ubu si uyu muntu igitekerezo. wamuvugana? Ubu si uyu muntu wamuvugana? Nagize igitekerezo cy'ingenzi man, mureke mbabwire. Muzi ko ijambo papaya, iyo urivuze backward, uriturutse inyuma, Ya mbega papa. urivuze ucishije inyuma, Oya papa. rihinduka aya papa. Iryo ni ijambo ry'Igishinwa ridafite ikintu na kimwe risobanuye. Witi papaya. Nawe koko. Kandi nabonye ndabamenya, kandi ndi kwitegura nihuta. None hano Barangiza ngenda ngira ngo ngo twihuse, mumbwire ijambo risoundinga kimwe, urisome uva imbere n'ujya ujya n'inyuma. Ndari kubwira, ndari ku igi. Igi. Amatama, amatama. Amatama, isosi. Ijambo rikomeza rigasonda kimwe urisomye urihereye inyuma. Isosi. Isosi se ubwo ni su yewe usareka hasi. Hasi narashe yawe, nakubise igihwereye. Ariko amajiko watekerezaga byagenze bite man? Wamyutinze nigga. Oya. Inde? Turimo kukumva asampoza. Amaji ari Vuga cyane. gukora. Amaji. Amaji. Ari kuvuga ntitumwumva, ariko amaji. Isi. Isi. Yo. Isi niyo, isi niyo, isi. Kandi ubwo ni ifi icyarimwe. Uzi ijambo bita umuvumu? Umuvumu? Umuvumu niwo, umuvumu niwo. None se za coin zigiye ko batakiri gukanda, bamwambitse ingofero? Ijambo umuvumu. Konese yahise agwa muri pause. Kanyifate. Ingofero irakubereye kabisa. Bimugende. Umuvumu. We yaragaruka. Omo, omo, omo. Network za Zanzibar zibaye ikibazo ariko. I knew it. Bushari, garuka mu byicaro byawe, reka mugarure. Ni network, reka mugarure. So guys, mutapinge, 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 mutapinge kugira ngo tutaza kubura abantu. Dominique. Mutapinge. Dominique, abanje bagiye he mukabyara? Mutapinge screen, guys. Twagiye, ariko njye ngiye kuvanamo Bruce, nani, ngiye kuvanamo ntuza. Murabona ko Bushari mburaho gatoya, ndaburaho 1000 cyonyine nkamuvanamo. Reka nongere muzamure. Ntawamenye ko nari nabasize sha. Ah, Yesu we. Sine ya mwiza yagarutse. Isine. Sine ari kwande? Sine ntabwo nzi aho agiye Sine ariko wagarutse. ndamubona. Reka yongere atwereke ahantu ari Isine. Sine Yongere ya utwereke. mwiza. Reka nzamure muri Melody. urukundo rwanjye. Yongere utwereke. Biriya bigiye kwa Kabano. Melody se bimugendekeye bite? Icyo ni igiki? Icyo ni igiki? Reka manze ndebe Melody irababita. Melody, wongere ushyiremo request. Melody, drop some request, shyiramo request tena. Sine ya mwiza nta handi yajya. Melody, shyiramo request. Ari kwande? Kwa Franco, who else? Ntabwo ubona ko mfite 12? Ntacyo, it doesn't matter. Ngiye It matters for kugutambuka. me. Okay, sawa, reka nze turebe. Ndi gushaka Melody ngo muzamure. Twagiye. Kabosi, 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 kabosi. Sine ya mwiza, thank you so much, ukaba rwego rw'ingenzi. Ariko ukaba nuko numva wagira ngo wize. Nayikumbura. Wize gushimira segonderi. Nize. Wize gushimira muri segonderi, ayo mashimwe Oya, nabyigiye imuhira. Eh? Nabyigiye iwacu muri segonderi. Se we inzara yaho wamenya gushima? Gahunga n'igishyimbo. Kiriho utuntu tw'umukara. Ip, sinzahakumbura. Melody se agiye ati Melody avuga ko arimo kwitegura, ariko agiye kuririmba. Oya, network niyo igiye. Okay, dukomeze. Buriya ari kuri wifi, ashobora kuba avuye mu cyumba. Yuda, thank you so much. Uyu nguyu ni kwande? Oya se. Kwa Franco, of course. Guys, ariko ntuzayagiye. Bisa. Man, uzi ko ndi